Yeye ati iki? Kachis in episode ya kabiri bivuze ngo iki? Bivuze ucika urimo arirukankanwa, uri guhigwa. Aho twagarukiye, umwana wabonye Sabanga amerewe nabi, bari bamwivuganye mu cyobo. Kachis ntabwo gucika, ibintu byo gucika n'abacika ibiki, gucinga, gucika, ntabwo ni n'Ikinyarwanda. Ati ndakwibuka. Umusirikare ati ngo ndakwibuka. Yeee! Amwibuka ate rero? Azangare wowe unyibuka, unyibuka hehe? Twarakuranye, byagenze bite? Uvuga gute ko unyibuka? Amuvana ahangaha ikintu ahangaha yambaye ku maso, amurebye nka neza aramuzi, amuzi bakiri mu Bwongereza, aseriva mu kabari. Wagiye kwishasha, warihishe, warihishe wowe. Yari yarihishe. Mbibutse, abandi barabafashe, we ntiyasigara. Rero ntabwo ncika, ntabwo ncika. Ahangaha aramufata, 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 aramufata. Karabaye, karabaye ko bagasereye, baragiye baraserera, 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 icyo bita gutera rwaserera. Inkuru ya rwaserera nzayibabwira, impamvu ahantu byavuye byo gutera rwaserera nzayibabwira ubutaha. Ndangije nuko yavuye mu mwobo ni Sabe nkamenya mwivuganye. Ntabwo bwari bworoshye, yayijyanye mu cyobo, yari agiye ku kizira aha ngaha mu cyobo. Sasa umuntu aguhitaniyemo uramutse uvuye, dore aho ndaha si ngaho sa wundi denye ye nta handi mbona se. Ndangije. Ntabwo bwari bworoshye. Yabonye ko ikintu gikenewe aha ngaha, ikintu cyitwa irangamuntu, irangamuntu ituma brotherhood ahantu hose uri widegembya. Turi muri Siriya, turi muri ki? Siriya. Karacyatangira in episode ya kabiri. Muri turi muri episode ya kabiri, tuba tugenda ibintu bitarasobanuka neza ngo bisobanuke, bigire gutya ngo biso. Ariko kubw'amahirwe, iyo musanze filime zisobanuwe n'umuntu nkanjye Dirani Bebe, muhita mwisanga nta bintu byo gusobekeranya filime. Hari abasobanuzi bajya mu filime kugira ngo asobanure, ahubwo akabisobeka, akayisobanya. Nsanga ngo yanga gusobanura usobanukirwe, ahubwo biragucanga kurushaho, ukibaza se twahereye tugeze hehe? Ariko abasobanuzi b'abahanga byonyine arasoma kumva ko uburyo asoma bitanga icyizere. Hey! Ariko abandi ayaya, mbabazwa namwe ahubwo muba mwahisemo kuzireba. Kuba yabikoze we nta kundi yagira atese ko arwana n'ubuzima. Ahangaha itike y'indege yitwa Raman The Hal, niyo mazina ye, Raman, Raman. Hey, si muribonye zigaye, nongeye mbasubiza inyuma murebe. Ngiryo Raman, izina naribonye ahangaha. Kubona izina ubwo ngubwo bivuze ngo niryo arakoresha, kuko gukoresha irye nka Sabe wahita ukazira cyane, ko uyu nguyu rwose arimo arakorana nabo. Ntazi impamvu yakoranaga nabo, baherukana bose bari mu Bwongereza. Aje kujya ahangaha muri Siriya gushaka inkuru. Inkuru rero yabaye inkuru. Sasa bafashwe hari Amujyajya na Nowa na Sabe. Öldürmezler herhalde. Bataratwica bivuze ko bataraza no kundi kutwica, ariko barabizi ko turi abanyamakuru. Bilirler bizi, değil mi? Buriya bashaka kutureka tukagenda. Oya, siko mbyumva. Bir seçim yapmamızı isterler. Bari baza kudusaba guhitamo iki se? Bakma sana öyle boş boş, söyle, ne seçimi? Niwasubiza guhitamo iki? Allah'ın yasalarını kabul Aho ngaho ko tugenda ku mategeko ya Kisilamu, olursak turamuka tubiyunzeho, bize izin verebilir. Wenda bashaka kutureka tukabaho. Onların yasalarını kabul etmek de Kugera ku mategeko ya Kisilamu se bivuze iki, ko ngenda umwisilamu? İsterlerse kelime-i şehadet Babishaka njyewe uzi ko rwose navuga n'inanga kwemera yo muri Korowani nkayivuga. Fazlasını isterler. Oya, birenze ibyo ngibyo citawe, birenze ibyo. Hayatta kalmak için ne kadar ileri gidersin? Ese akeka wajya kure bingana iki kugira ngo ubeho? Wagera kure bingana iki? O ne demek? Wagera kure bingana iki? Ibyo bishatse kuvuga iki se? Birini öldürmek gibi. Wagera kure bihagije ku buryo wakica n'umuntu se? Olmayan Ukica wenda nk'umukafiri, ni urugero, uri umwisilamu nyakuri ku buryo wakica nk'umukafiri, kafiruna? Beni öldürebilir misin? Ese cita wanyica kugira ngo ubeho? Ikibazo ni kugira ngo ubeho wagera kure bingana iki? Ntabwo ari upfa kuvuga gusa ngo wowe ngo nana kuvuga ngo uri umwisilamu, ibyo ntibihagije. Ntibwatinze, baza ngaha bihuse byihebe. Barabafata ahangaha, mundekure, mundekure! Batangira kubatatanya ahangaha. Numvaze ngo abandi babijyanye, yanga bagakurekurana, bagakurekurana, bisa nkaho mujyajya agiye kumusigarana, abandi bakabajyana. Nibo baramujyana na Cita, bo barabajyana. Cita ngaha we hasi bacyanga, ndavayo we, we, we! Ati iki? N'umugore umwe abananiye kweri. Ni run up, mubajyana abagabo, mubajyana run up ahangaha. Ati iki? Uyu we rero, uyu agume hano, yumva ntagira aho ajya, umugumisha aha. Maze inshuti zanjye muzijyanye he mu gihe ari itotomba? Mubajyanye he? Uburenganzira, tugira uburenganzira bwacu, tuzabivuga. Uyu nguyu mwohereze mu isoko ry'abacakara, uyu ni uwanjye. Kameze nk'aho kajya kibambaza kuri ranapu, karabyumva. Inshuti zanjye muzireke, muzijyanye hehe? Ari itotomba. Uyu aragaruka, uyu yaragarutse ahangaha. Arkadaşlarım. Ko mutansubiza? Gifata ikiboko, kiboko, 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 kiboko! Nta mbabazi, nza gutera imbabazi ahangaha. Hemen şerbet. Mutamuha n'amazi. Yitwa Fatima, Fatima, mutamuha n'amazi. Tagira gutya ngo bamuhe n'amazi, wapi neda, mutamuha amazi neda. Geçiyorlar. Sasa hano bwatinze, mwitonde gato, mwitonde gatoya, mwitonde. Yaragiye, ibyangombwa bye by'umuntu agomba kwitwaza amaze kubibona. Sasa ngaha kuhava ntabwo ari ibintu byo gupapira gutyo gusa. Abanza abona ahangaha abantu batambuka, amenya igihe batambukira ko abikora, ariko n'abantu bari mu mudugudu cyangwa gutya ngo abashyingure, yabarekera ahangaha abantu bose ngo rwose imbeba zibarye n'ibiki byose, ntabwo ari byo. Abantu baba bararezwe, barakuriye mu miryango bafite umuco, yabakingura. Igiturage cyose bagiye baragihitana, baragihitana, nta mbabazi abantu bafite bose, arabacunga neza. Bakirira muri ino karitsiye hepfo ku muhanda, yarakibonye, rangije gukoresha ubwenge. Ubwenge ngabo bugomba gukora ni sabe sabe. Arangije areba yanga, abona buriya ntabwo umuntu yagabanya ubwanwa buriya ra, cyangwa ibintu bigende neza. Hey, wowe utagenda gutya usa nabi, wapi? Kacisi niko tureba kacisi, gucika wacitse. Urumva se inshinga atari ugucika? Mwe ntabwo mubyumva se? Ye denye, hey, afata igikapu, igikapu aha ngaha, yambare, akenyerere urugamba. Ibi ngibi bashyira hano, boroza arabanje azitsimba, ageze uzibona yahita akazira icyo yafashe. Ni card ye gusa iri muri kamera. Ibintu byose ubundi biba biri kuri memory card, kiriya kiba kigira n'icyo gufata amashusho, n'ubundi hari ibyo bibikwa. Aragitsimba igikapu cye. Umusore amwise Sabe. Sabe rwose, yampaye inka ye denye. Fata agapupe ke, agapupe aha ngaha kamaze iminsi kamubanisha. Tuzagenda ejo, twabwiye igipupe ati ejo tuzagenda. Hari imodoka amaze gutayiminga neza, abona igihe zicawo, arazicunga neza, avuga ati tayari. Bwatinze, urabona, ariko bwatinze. Cyobo yarakirebye iki, naho yarahapfiriye naho. Nuko yaje, uramubona, ariko yaje yambaye imyenda ya Ramani, Ramani cyangwa se Ramani. Mbaze ngo bapanze iki? Menye ko ari abasirikare bajya gutya bagahaca buri kanya, amasaha yabo barayamenya, bazaba bahacira, baca mu nzira nyine nyirizina. Nimba ari abasirikare, nimba ari ibyihebe, ariko aho hose hakontororwa na Brotherhood yarayigabije. Sasa bari muri hatati, bwatinze. Amujyajya, amujyajya nawe yarajyanywe, nguwo. Mbibutse, Rana Player yasabye ko atagenda. قال هاي البنت لازم تبقى. Ariko se ntabwo Rana Player yakwiye ngo uyu mugore ngo umugumishe hano? بس هي Yego, ariko uyu mugore ntabwo ari isugi, ntabwo ari isugi ko niko azize. فظاعة لازم نعمل. Ariko nanone sisa Rana, umva, keretse niba nawe ushaka kwingushya muri aba bacakara kuri ibyo nkubwiye. Mbibutse, aka ngaka ka Fatima agakunda Rana kubi, kafushye, kamufuye n'ubundi kamushyira mu bacakara. Hangano nk'ahangaha gusanga rwose utari isugi niko kabi. Sasa uyu yaje hano, yaje hano kubiteruje urugendo. Imodoka yumva ziraje, ya masaha zizira neza rwose, zahise zaseruka, ziraseruka. Uzindure yewe yemwe, hasi mpaka chini. Yalla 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 yalla, mufate mufate mufate. Hey, kumureba isabe sasa kuri ruhande, ambara kano wowe. عم اقول لك الك يلا. Niwe ndi kubwira, ambara. نجوى شو رايك؟ Kuvuga ngo iki? Ngo ambara. هزارة. Anyanyesi ni isoko ry'abacakara. كسبة. Muri hatati hagati, isoko ry'abacakara. Umuntu nk'uyu nguyu wari mu Budage ntabwo ibyo bintu yumva binabaho, isoko ry'abacakara muri iki kinyejana kweri, muri uyu mwaka ye. Rero ko umuntu abona uko yahita yirukanka, oya, nta byo kwiruka, bahita bakwica. Ushatse ibintu byo gucika baguhitana. Sasa ku ruhande ahari sabe bahise bamufata baranamuzirika, bisa nkaho wakangutse. تعرف عربي؟ Ubwo icyarabu yafashwe. هو من انجلترا، اسمه رحمن. Ngo yitwa Ramani, ngo yavuye mu Bwongereza. Where are you from? Uturuka he? I'm Turkish. Ni umunyaturukiya. I came from Gusa nanone navuye muri UK, mu Bwongereza. تركي. Mbese اسمه رحمن. izina ryawe ni Ramani, eh? Sana ne oldu Rahman? Ramani byakwiyandike bite? Gute wisanze gutya? Kime grup? Urinde uri kumwe n'iyo groupe? Kuvuga ngo nubwo ari ibyihebe, buri wese aba afite groupe agenda abarizwamo, ntabwo upfa kuza gutyo gusa bira mupangu. Buri wese aba afite icyo bashinzwe, baba barigize nk'igisirikare nabo, bagize nk'aho bafite nk'amabatayo. Maze batayo yawe ni iyi? Bunun içinde kaldım. Rwose namaze iminsi rwose ni mu cyobo. Gelmediler mi? Cyobo cy'amazi. Nerede oldu bu? Kuki batagarutse kukureba? Icyo cyobo kiri hese cyo? Hayal meyal. Sinzi neza rwose, ntago mbyibuka nimba baragarutse kundeba, gusa ndakeka Öldüm sandılar galiba. wenda bashobora kuba batekereje ko nari napfuye kuko bahise bagenda. Beni bulduğunuz Yari rwose mu mudugudu hari uwuhera nkatibuka. 5 kilometre uzakta. Ni nk'amayero nk'Icyenda uvuye aha ngaha aho mwansanze. Kimin adamlarından mısın? Uri umwe mu basore ba Ranapu? Onlar o köyden geçmişti. Ko rwose umudugudu bawuciyemo. Hazreti köy değil mi? Ni umudugudu w'Abayazidi, sibyo? W'Abayazidi, eh, se nk'aho ngaho batumva neza iyi nibyo kwigira injiji. Tutun oradan bu haldeki. None icyo wakivuyemo ute? Bunun ipini tutunarak Nafashe akagozi nyine k'icyobo kari mu cyobo, ndakazamuka, ndagafata, ndazamuka. bir evlerden birine attım. Nanje njya mu mazu y'Abayazidi, ndeba ibiryo bye byasigaye. Ama kendimi Maze kugiramo agatege, ana yola nuko natambutse njya mu muhanda nyabagendwa munini. Bir. Ngaguye mu cyobora. Anlar. Ngo baketswe yapfuye, ngo ntabwo bagarutse kumureba, eh. Nedir? Hatta hatırla. Ngo arangije ngo yivanye mu cyobo, ngo rwose ngo atambukaza mu muhanda. Malum Ngo nibwo akinjira rwose aha ngaha. Hoviye. Eh, nibwo kiza. Bir de ne haber? Nta n'ifoto iri ku byangombwa bye, dukora iki? Min mecmuada bu zalim. Vugana n'umwe mu bantu ba Ranapu turebe ko ari byo, ko bamuzi. Aç mısın? Urashonje? Kwegereye ngaho, ariko kuvuga amagambo menshi niko bashobora kugufata. Muri amagambo menshi abamo ibicumuro. None se ibintu mwamambira iminyururu, oya, turaza kubigukuraho nugira ikibazo. Gusa mbere na mbere wewe ujye uvugana n'abasore ba Ranapu, numara kuvugana nabo natwe tumaze kuvugana nabo turakuvura rwose, turaguhambura nugira ikibazo. Tujye tubavugisha. Ngo bagiye kubavugisha. Kise ni igiki? Köyde buldum. Nakibonye mu mudugudu. Haydi. Ngaruhuka, ndi kuvugana n'abasore bande, umwe mu bantu rwose ba Ranapu basanzwe beca nta mikino nk'abagira, ni ibyihebe. Bahita baguhitana. Shyira n'abantu aha ngaha bagiye kujyana abantu mu isoko ry'abacakara. Hey! Cyane cyane abantu ba Kafiruna aha ngaha baragowe cyane. Hey, umukafiri rwose ha. Batinze isoko ngiryo. Bacuruza abantu hano mu kazi, ukigurira umuntu wawe umuzigo ukawusumba, akayagukoropera, agakora byose ushaka. Ngo aramuguze. Hey! Babazanye hano. N'abacakara bagurwa rwose binjiye nkana ni abagore. Bigurira rwose, ukagenda ugira gutya buri joro rwose, ukagira gutya nsayidira. Gahunda ya nsayidira rwose ukayikurikirana neza cyane. Babashyiramo hano. Cyangwa mu tuzu nk'imbwa. Nawe undebere. 68. Buri wese agenda bavuga ibiro bye rwose. Uyu nguyu rwose ni kamaneke rwose, aka ngaka ni sawa cyane, ni n'akarekare karashinguye sha. Hey, hano rwose mu isoko uvuga rwose ati hano dufite imari, dufite iboro, uyu nguyu aragira no kugira aragira. والدار. Shyiraho ibiciro. كلياتهم مظبوطين. Bose ni beza, ushaka abaye bitewe n'ukuntu umuntu areshya n'ukuntu n'ibiro bye, bitewe nyine n'abantu bagenda bifuza cyane, bagushyiraho rwose n'igiciro. Uyu nguyu areba nta mujyajya, ibintu atarazi ko bibaho. Hari ibintu bamwumva bitabaho, ariko ugasanga nibyo gusa. Hari ahantu ugera ukibaza, ibi bintu bibaho muri iki gihe kweri? Umunyamakuru nguyu yaje gushaka inkuru, inkuru mubanye inkuru, iyi nkuru imubanye inkuru. Baragaruka aba, baragaruka. Hehe. Ah, gira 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 tugire kure y'icyuma, yikangamo karabaye kari umupangu. Ahangaha niwo wawihaye, ariko uwo mupangu ushobora kuba ugiye kumukoraho tu, umupangu ushobora kuba ugiye kumukoraho. Oya, kome bagiye kumuhambura, yarabifashe nabi kubera ubwoba. Hehe. Filime iraha, filime iraha. Akira unywe, akira ku mariba, akira amariba, akira unywe, cyangwa bashaka kunyica bandoze ahangaha. Buri kantu kose kagutera ubwoba, bari mu gihugu atamenyereye, barangana abicanyi, bavuga ukuri. Kusura bakma ama aramam gerekti. Wihangane ko ariko byari ngombwa ko rwose ko mpamagara. Hari benshi muri ba maneko bashaka kutwivangamo, gusa wowe uri umwe muri twe, uratekanye muvandimwe. Vereceğim. Ye kendine gel. Ni gukohereza ibiryo, uraza kumererwa neza. Bafite abantu benshi ngo baba bashaka kubinjiramo ngo babaneke. Hey, rero baba bagomba kwitonda. Esselamu aleyküm. Assalamu alaikum, alaikum salam rwose. طيب تمام هاتوا. Ah, rwose ma ramani twumve, akira. Taşın seni görmek istiyor. Ngo inshuti yashaka kuvugisha, ngo inshuti ye ishaka kumuvugisha. Sasa yihaye izina rya Ramani, bivuze ngo ahangaha inshuti ye kandi kuri video call aramuka ayivugishije. Akira yivugisha, yahita ibivumbura, yahita imuvumbura gatoya, tubona ntabwo ari Ramani, bahita baguhitana direct, ntabwo byo kujya hirya no guca hino, ariho kuri video call. Ndapfuye, ndapfuye ha! Kandi amahitamo afite akeya gutya, fata telefone, ziraturika, ziraturika. Hehe, karabaye, karabaye ahangaha, igisasu cyaraturitse. Hehe. Ha, numbaze ngo bigenze bite, numbaze ngo bigenze bite. Ibi ni ibyebe umunsi ku wundi bafite benshi bahanganye, leta bihanganye rwose n'amahanga zengwe n'itemu, biteguye kuba baraswa. Usanga ntabwo azi ngo barashwe n'abandi, usanga n'ubundi bari bamufashe, ahubwo ni amahirwe agize, ni amahirwe agize. Ni sabe izirebera, ni ihumbya, ni ihumbya byibuze, ahubwo yakwica nk'akajisho, ariko ntabwo yahumbya byo guhumbya. Hey, ahantu hose arimo arashya. Shyize mu gikontineri ahangaha. Yalla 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 yalla! Arasa nkana ngo bazi igisasu giturutse, bazi ngo igitero giturutse. Eh, bose baripampa, bose baripampa. Uyu nguyu ni umunyamakuru, ntazi ibintu by'urugamba, ntazi iki, umenya atazi no gufata imbunda, azi kwifatira kamera gusa, ibintu by'imbunda ntabizi. Yigize Ramani. Saramani ntabwo azi impamvu Ramani yisanze ari hano. Banavuze ngo rwose nibwo akinjira rwose mu muryango. Wa Brotherhood aje vuba, niyo mpamvu ntabwo foto irajyaho. Bakira aho ngaho gisasu, indege sasi haturitsana indege irimo irarasa, batangira kuyirasa, bayitangira barasa indege, barasa indege, barasa indege, indege barayirasa, indege barayirasa. Yehehe. Bakorasira indege. Dore ikiraha, dore ikiraha, dore ikiraha. Ni muri Siriya, turi muri Siriya. Dore ikiri muri Siriya, dore ikiri muri Siriya. Barasa indege, tuzi ko ni bande barasa gusanga rugamba, rugamba, rugamba. Umunyamakuru araha, umunyamakuru si ibyo yaje banga n'ubundi nahungira, nahahungira, nahungira, ndapfuye. Amatwi arameneka hano, amatwi arameneka, amatwi arameneka. Sasu, sasu riraseka, sasu riraseka. Ehehe. Fata imbunda sasa, ntabwo azi gufata imbunda. Yifatira mani, fata tuhashye umwanzi. Aramureba yi ibi ngubi biti byaramuhagurukana. Ubundi uri tayari wowe? Ndavuga ngo fata imbunda, nuyifata mutunga imbunda ahubwo. Fata imbunda twice abakafiri. Umuntu w'umugabo kiraga baramurasa. Wari ukuri ahangaha, bataliyoni hano, bataliyoni hano ngaha. Nuko yarashwe, nuko yarashwe, ntabwo yarenze aho, ntabwo yarenze, ntabwo yarenze. Ni dirizi. Hehehe. Nya. Arabaye ahangaha, ntazi ngo arahungira he, igihugu arimo ntabwo akizi, ntabwo azi ngo arajya hehe. Masasu, cyitwa masasu, dore cyitwa masasu, masasu. Indege bamereye nabi. Nyine umunyamahanga uri kubara sikoya kuvuga ngo rwose ngo twice umukafiri. Indege rw'amahirwe, indege barayirasa ijya hasi, wirasa sasa iguye hasi. Dore ikintu cy'indege, habuze gato, habuze gato. Ayaya, urugamba ruraha, urugamba ruraha. Nta hantu hungira, hose ahungiye ni ibibazo, hose ahungiye ni ibibazo. Harabaye, fashe ibirangaramani. Ha, kubitirije urugendo arirukanka, utaragenda, utarajya kure, utarajya kure ngo bacyarasa. Indege ni nyinshi, indege ni nyinshi, abandi bapfuye. Simbukira aho ngaho, nuko asimbutse. Hehehe. Filime iraho, filime iko hapa, iko hapa, iko hapa. Sasa kuri ruhande Ölmemiz için aho babazanye buraya bize. Mwese badusize hano kugira ngo dupfe. Kacita kaba gafite ibibazo byinshi. Ölmek için bizi buraya bırakmazlar ilk. Ntabwo badushyira hano ngo dupfe, ntabwo bakutuzana hano ngo dupfe. Bivuze ko badushaka ko dupfa, bakabaye n'ubundi batwishe. Çukura adam. Barangiza bakatwinjiza mu cyobo. Soğuk değil mi? Barakonje sibyo? Nzakonje. Sasa ngafite ibibazo byinshi. Ni Kacita disi kaje gasize na fiance gusa ni ibibazo. Bazanye ibiryo bite mungu uranga imfungwa zose zibyirukanyiraho. Uyu nguyu areba ye ubuzima simbumenyereye. Ölmemizi isteseler. Ibibazo ko bashaka ko dupfa, ntabwo bakaba bari kuduha ibiryo. Uyu nguyu arareba. Tertemiz mi? Gusa shyaka ibi biryo rwose biriya ni bizima, birasukuye. Acele etmelisin. Ahubwo n'ubundi ushaka amazi wapfa kurya n'ubundi byose kimwe wanarya, hano ntawamenya aza kurya nawe. Ubuzima iyo ubwisanzemo nyine nta kundi, ugomba kwiyakira. None ugira utese ese urire mpaka se? Sasa ari Sabe, Sabe we ibibazo biramwisuka umunota ku wundi. Aho ahungiye agasana ibindi, yagira hano agasana ibindi. Harabaje uyu ni muzima ye, aje n'igikweto, ariko ikweto kibono ati iki n'igikweto Rahman, Raman, Rama. Rahman, Raman, Rahman yongeye abyuka ageze mu bitaro. Ahangaha ni uko abyuka, arasinzira akongera akisanga ahandi, agasinzira agasanga ahandi. Ndi hehe? Türksün sen. Uri umunyaturukiya sibyo? Dinlenmen gerek. Ugomba kuruhuka. Ağrı kesici verdim. Ntabwo hejuru tugabanya uburibwe. Birazdan etkisini gösterir. Mu kanya tuba dutangiye gukora. Boro zanjye ziri, mwazishyize hehe? Boro zanjye ziri. Arakareba ahangaha agapupe, dore niko kantu yashaka kureba. Naguye ngo umuntu hari ukuntu ibintu bimurenga agasanga kugira ngo none yanasaze. None ze ndi hehe ahangaha? None se warira wagira ute? Yahise asinzira, bari bamuhaye iby'uburibwe binamusinziriza. Byatiza ku ruhande ahari run up. Abu Zalim. Run up. Abu Zalim. Run up. Abu Zalim. Run up, run up. Arinjira aje kureba ko abona amujyajya, amujyajya. Mbibutse, yamutanze, yamujyanye ngo amucuruze. وين البنت؟ Umukobwa ari hehe? المجاهدين. Umwe mu basirikare nyine yamushyize mu modoka. ما بشحمي. Yagiye mu isoko. Sinaguye ko ari uwanjye. تعلم يا مرتك كيف صار؟ Ntabwo naguhaye itegeko, byagenze bite? قالت انها ما لها بكر. Bavuze ngo ntabwo ari isugi. لهيك اخذوها على السوق. Umukobwa niwe wabyivuye, akibivuga rwose bahise bamujyana. Ntabwo uri gushaka kuzana imikino wowe. فاطمه. We Fatima, va nkubwire. عليه. Uri kuzana imikino, ndatanga itegeko ukarirenga wowe so ninye. احمد ربك اني Uri umunyamahirwe ko rwose طفي. umuvandimwe wanjye ari we rwose ukwishingira, avuze ngo rwose kuba agomba kukurinda nawe nakabaye nk'uwise nkwita nonaha byo kuza kumenyera ngaho. Uramenyera wowe, nta soni, uramenyera njyewe mimi timenyere mwa. Yasaza hano mu isoko aho bagiye kugurishiriza umukobwa. Aha ngaha nta mikino ihari, usanga uri umukafiri bahita bakugurisha. Umuntu ngasanga arisanze muri iki gihugu direct, yaba yaharara se hano basanga abantu nk'abasami bananye uzazana ibintu by'ubyungo by'uburokore. Aha ngaha ntibikora ngo wararokowe, warokowe iki? Yaje aha ngaha, uri mu isoko, ni wowe sha, ni wowe he? انا جمال. Wowe fisi chairman, ni njyewe fisi chairman. هذول اللي يجوا مرة من المخيم. Aba ngaba nibo bavuye iwacu ejo. Nta bamwe muri aba ni aba rwose, ni aba twebwe se. Asanga aje gushaka umukobwa amujyajya rwose ranapuwe rwose, menya nawe hari ibyo ashaka gukurikirana. بسرعه. Musohoke, musohoke, musohoke turebe. يلا. Sanga arareba wapi, arareba wapi. Aba ngaba ibimonyo, ikimonyo. طلعت شي منهم اي اميري. Hari undi, abandi mwagurishije, hari abo twagurishije ariko ندور على hari undi gushaka rero. اجنبيه. Ni umunyamahanga unanutse, ufite amaso nyine y'ibara. ايه. Ndamwibutse, ndamwibutse uwo nguwo. Uretse kivuga ngo aramwibutse, bahita bamuhamagara. عليكم السلام اميري. Walaikum salam komanda. تمام. Yego. فورا مع السلامه. Misenza rwose, nsenza, bye. Aragaruka ranapu. يعني البعث والبنت. Uwo mukobwa agenda umunzanire, uwo wamugurisha uwo wese genda umugarure. ارجع اخذها. Ndaza kugaruka ariko se uceceka, ariko iki? خلينا نروح. Ariko iki, ariko iki, tugende, ariko iki? Ndavuga ukavuga ngo ariko iki, ariko gute? Afata ngabanza nkwe kutuzi. الله ما شاء الله iyi güzel. Mashallah, mashallah, ndabona umeze neza ha. Yüce Allah'ımız sevdiği kuluymuş kardeşim. Ah, rwose uyu muvandimwe Imana iramukunda cyane. Sen kenarda bekle. We genda gutekereza ara mu nguni. We dogiteri, muganga, jya mu nguni, jya mu nguni. Abantu bose baba bararakaye. Jya mu nguni, wowe uri mu biki? Jya mu nguni, inguni niyo yawe nyirufendeke. Türk müsün? Munyaturukiya. Cyane. Türkçe midir ha? Njya uranjye ngerageze, si uvuga se nawe nkanjye ngerageza. Areba nkaho imbunda do yahamutse, ijambo rimwe wavuga wibeshye isasu. Bana. Haba wibuka ibyabaye? Ntabwo byibuka byose, ibicece rwose biri kugenda biza mu mutwe. Telaferdeki kampta buldum seni. Nagusanze hafi y'inkambi ya Telaferi. O koca kamptan sağlam çıkan bir tek sensin. Bose Ramani, we wenyine wasigaye ari muzima, uri muzima nako koko se. Ne senin görevin neydi? Akazi wari ufite hariya ni akahe? Fotoğrafçıyım ben. Ni umufotogarafe. Video çekiyorum. Njye rwose mfata amavideo. Akora ibintu bimwe nka Ranezi. Allah! Ni kimwe na sunzu shara ry'umutuku. Buraya benimle. Shemana, uziko ariwe yakohereje wani. Ha kardeşim. Dore ukuntu gahunda zimeze rero Ramani. Kayıtlarımızı çeken kardeş. Ukuntu bimeze rwose, hari umukameramani rwose iminsi 2 ishize Önce wishwe rwose azira imyemerere ye. Yishwe urubozo. genç bir mücahit. Kameramani wacu. Gusa dufite agasore gatoya, Ama o çocuk hari utuntu kagiye kaze, gusa karacyari akana. başısında duracak. Dukeneye umuntu ushaka kuyobora muzima, uzi ibintu. Sawa. Sen anlarsın diye düşünüyorum. Ndakeka kandi ibyo wabikora. Ntabyo wakora? Ni rufendeke rufe rufe. Eh? Hemen iyileş. Kira rero vuba, siko gahunda zimeze, ikira. Anga ntabwo avuga menshi. Kardeşim sana ama Intwari yacu yiteho, iyi ni intwari iyi ngiyi. sana. Urabyumva muga? Iyi ntwari rwose, intwari mana yanjye. İyileş. Ndaza kugaruka, sibyo? Wiruhuka. Ngo ni intwari, ngo izajya bafatira video rwose ihora bafite umukameramani wundi yarishwe. Bivuze ngo uyu nguyu araza kubikurikirana. Muganga aragaruka. Sen. Ryama, ryama, ryama. Sen yaraların iyileşmez. Rwose ryama, ryama, ryama. Ntibwatinze yaje kwa komanda. Kwa komanda urabona Ranapu, ariko Ranapu afite igikabyo ushobora kugira ngo abantu nk'abo urabona ukajyana n'abasirikare bize byahehe ko bari aho ngaho. Yaje aha ngaha kureba Sami Switch, niwe komanda wamubonye ko Sami Switch. وعليكم السلام. Walaikum salam rwose, walaikum salam. تعال اجلس. Icara, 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 icarira sha, icarira. Sami Switch aha ngaha aravuga rikijyana komanda. والله قل خليهم يجيبوا لنا. Babwira sha badukora amakawa sha, aho asharira cyane teveri teveri. ما ممكن نلاقي شخص غيرك. Ndabizi niwe wenyine wabikora ibi ngibi, ibi ngiye kukubwira. بدي اياك تروح. Njya nshaka ko ujya ku mupaka w'amajyepfo. مشان شو؟ Ngiye gukora iki? قراصني من Hari abahaka rwose bavuye muri Amerika no mu Bwongereza bashaka kutwiyungaho. Ni abantu rwose ngo bize za mudasobwa, ngo abantu ngo يكون nshaka ko rwose ubanzanira hano. كمان اللي Igihe kirageze ko natwe dutangira gukoresha tekinoloji. لازم نروح. Igende ryarisa uyu munsi ye. انا حبيت ابي زعلان. Ariko se ikawa ya Ranapu iri hehe? Kawa sha, cyangwa yumva ngo ari usakuza ngo bamurekure yasaze. Hari uwasaze aha ngaha ninkoraho arasara nka ntabwo ibi ngibi babimenyere, ntabwo ibintu by'ubucakara babyumva. Areba hejuru ibigenzi bitera, arebye aramubona wa mukobwa ashaka amugege bamuzanye hano. Sasa ari kuvuga ngo bamugarurire, sasa ari kwa komanda. Komanda sasa, umuntu waje kwa komanda ntiyavayo. Akosha umucakara umwe kwera bananire we mumvane aho ngaho, umujyane muri depo uyu nguyu. Hey, umucakara ngango yisajije we, tugende wa mucakara we. Mucakara we urasara we, wamujyajya nguramujyajya. بشرب بعدين لازم اجهز حالي للسفر. Tuze kunywa mu nyuma rwose, kanitegura urugendo. Okay, sawa. مع السلامة الله يفتح. Rwose Imana igufungura amayira rwose, Allah akurinde, Allah, Allah, Allah akurinde. Avayo nuko yagiye aha, umukobwa yishakiraga yari yitsindiye, komanda aramujyanye. Komanda nawe shimana yanjye, komanda, abantu b'abakomanda shimana yanjye, yagiye ababaye shawu. Ntibwatinze uyu nguyu agomba kubanza agasukurwa nk'umucakara rwose, akagenda mu murongo w'abandi cakara cakara nka ni amujyajya bagombe banze bamwuhagire, bamuvaneho umwanda wose ajanga n'ibikomere, abanza akagushyira kuri gahunda neza, ukajya ku murongo. Shyira ku cyangwa utuntu tw'utumekapu aha ngaha, ye aha ngaha ntabwo arabyakira, avuye mu Budage, ntabwo umva ibintu by'ubucakara ko biba. Ariko se uranyumva, uzi Icyongereza? Mfasha. Ageze atangiye kubona ko bikomeye. Hari ahantu uba ukizi ko rwose biracyoroshye se, ugira ngo bari abana se nyine ubufasha bwawe. Ririmba ngo uburenganzira, uburenganzira iki? Lütfen. Ndakwinginze nyumva, wabwira nimba ari undi mucakara, hari ikintu ngomba kukubwira. Ben. Ni ukuri simeze neza. Lütfen yardım et. Ndarwaye ko rwose ndi mu mihango. Siyo, none siyo, siyo se ntiyarimo nyine mu minsi 4, mu minsi ye. Se ushaka ko nyinyite ngo iki nicyo se kibaye igishego? Hasi uyu nguyu ibintu yajemo bikomeje kugenda bimukomerana kurushaho. Ni sabe, ariko ahangaha noneho ngeze ni he? Ngo yaje ahangaha ngo agiye kwaseruka nk'intwari, ni izina ry'abandi yitije bamuvumbesha aho. Si rero kumukata igihanga ha areba muganga ikize. Ndi hehe? Ndi he? Uri he? Si uri muri hatate se ugira ngo ati iki? Sasa hatate urabizi neza ko ibi byihebe niho rwose byituriye byose, icyicaro gikuru cyabyo niho kiri. Ndapfuye, ndapfuye. Ahubwo ugera ukaba bati noneho gutaha byo noneho biraza kugorana kurushaho, gutaha byo ntabyo, ntabyo ye, ndapfuye. Ah. Dore karitsiye, karitsiye ahangaha uba ushobora kuba uryamye ukajya kumva kunywa ikirebe ntabwo cyakwishimiye kigahita kikwica. Nuko gahunda ziba zimeze hano. Ni bwatinze bamuzanye hano nk'umuntu w'umucakara, wowe w'umukobwa yagomba kugira gutya ibi. Bamuzanye hano bamaze kumusukura kwa Sami Switch. Sami Switch, oh ya, humura humura, tuba tugira ngo turebe ko ugize. Urira ayobora sunika ayobora aza amwegeranya. Sami Switch, komanda, komanda, ariko komanda ashaka kugukoraho kanga wowe. Komanda ahangaha rwose ahora anavuga rwose, ntuza bayita ngo icyarya indi yabo tasbiri rwose yivuga cyane rwose ngo ni umuntu usenga cyane. Ariko yaramurebye, yaramurebye. Ubwo nyine gahunda muhita muyumve, gahunda igomba gukurikira. We afite ubwoba, ariko wagira ute uri kwa komanda? Komanda aha kotu aragaruka, hagarutse Rufendeke. Ayaklanmışsın. Wewe ndabona wahagurutse sha. Biraz dinlensin diyordu ama. Muganga ko yavuze ngo uruhuke, ariko Imana ishimwe n'ubundi bwo rwose wahagurutse ugutanya umeze neza. Ağrım var ama iyiyim. Ah, rwose ndacyafite uburyo nyibabaramo ukuntu nyine, ariko umeze neza. Komanda wacu rero Abu Abidin. ari we Ona senden bahsetti. Kahramandır. Sami Switch yabwiye ibyawe ngo uri intwari muvandimwe. Ye Hatırlandırın dedi. ngo dukwiye kuguhemba. Ibyo byose aha ngaha ukuntu abantu baba bavuga, umuntu ashobora kwishima kugira ngo yarakaye. Kari akaburaga, uzi umuntu uvuga buraga ashaka afite imbunda, uzi akaburaga kitwaje imbunda, amuha amafaranga. Para para. Akira dore impano, impano ni ukuyigwa nayo abavuga arakaye. Çok değil ama şu gariban Ntabwo ari menshi gusa nta ikindi ufite usibye igikapu gisa nabi. kendine yeni bir şeyler alırsın pazardan. Genda ugura utuntu twawe, ushaka utuntu ugura. Yeterse belki cariye falan ya. Ushatse wanagura n'umucakara rega ukaba wifashe. Umucakara kandi uyu nawe yabaga mu Bwongereza, ibintu by'umucakara ngo umucakara. Ah Rahman kardeşim, senin bu kafa yaşadıkların. Amani rwose ndabyumva ko ngo uvuye mu bapfuye, ariko nabona ndi kubona se umeze nk'umuntu Allah'ın izniyle utari tayari. toplarız ama. Nta kibazo, gusa turagufasha gusubira ku murongo. Barimo barabona rwose kumubwira ibintu babyumva atinze, gusa ari kwirinda kuvuga byinshi, aho uri kuvuga byinshi bagahita bakuvumbura. Gelip gidelim. Fata ibintu byawe witegure tugiye kugenda. Ama amafaranga aza kwifashisha rwose agura utuntu. Ne olmuş bu kadına? Ibi byamugendekeye bite? Ari muganga hatati aha ngaha bafite ibitaro bimwe. Sasa ndi kwa muganga, dore icyabaye kuri Amujyajya. Amujyajya, Amujyajya yagiye arakubitwa. Sami Switch sha yamukubise, nimba yanze kugira ehe yamukubise shawe. Yewe we, kandi urumva ko ari umucakara yayiguriye, ntawe umuburanya ku mucakara we. Nuko yahise agenda. Sami Switch do ega cya Sami Switch ni ikigome, ndakigaye. Sami Switch sha yakubiswe, yakubise nako ntabwo yakubiswe ko yagiye arakubitwa. Nimba yazize iki? Nimba yashatse kugira ngo ni bya bindi by'iwabo ngo uvuga ngo ndanze, wanze iki? Wangiti urangira ko urugo rwande komanda, ngiye komanda uyoboye ibyihebe byose ukanyangira sha ye denye. Yakubiswe shawo. Ewe we, abantu bagira gutya no, kazakubitwa ahubwo nyine we kakubiswe. Aha yewe we, yewe hose kuki abantu ari abagome yo This. Ariko Sami Switch ni umugome. Sami Switch mujye mumwirinda. Kore pe, mbega ikigabo cy'ikigome. Sasa ni bwatinze, ubundi hari byinshi biba mu izina ry'Imana, the name of Allah. Cyane mu izina ry'Imana. Uramubona ko Rufe ahangaha yararakaye, ariko agira gutya agateramo utuntu tw'uduburaga, ngo kuva kera ngo rwose ngo yahoze asetsa, ariko buraga ziteramo akayagishyiramo no kwiheba, ugahita ubona ntabwo zisekeje habe na gato. Buraga, umuntu afashe imbunda mu ntoki, iyo buraga yagusetsa wowe? Gusa kudasetse kuko ushobora guseka cyane nabyo ukabizira. Ushobora guseka cyane uti uwo uraseka wowe nk'abakafiri. Ngwino, ngwino, ngwino shaka si bavuze se jago wowe ukora utuntu twawe. Ngwino, hari umuntu bafite hano. Bibutse dutangira filime aho twatangiye baca igihanga. Hari abakafiri babaca igihanga, babafata video neza bakazayeka isi yose ngo abakafiri barabishe. Bikaba birakina se yamaye. Yaje hano nawe ni umwisilamu, ariko muri Turukiya rwose we ni isilamu isanzwe nk'iyacu yo mu Rwanda rwose, itajya mu bintu nk'ibi by'urugomo. Isilamu yacu dukunda ni iduha n'ipirawu. Rwose Rahman, uhura na neza. Çok zeki. Bara neza, ni umuhanga. Türkçe de biliyorum. Avuga n'ururimi rwawe, bivuze ngo muzumvikana. Aleyküm. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Alaikum salam, alaikum salam, alaikum salam kabisa. Ondan sonra seni Akanga kubera ko ushyiramo n'ikiraro gahita ushyiramo za kabisa, kandi nayo ushobora guhita uyizera. Rufene ikashobora guhita kurasa. buradan başında Rahman. Muri uyu munsi Rahman agiye kujya kwigisha. Onun dediklerine yapacaksın. Kuri ibyo Rahman avuze ni sabanga bavuga. Yaje ngo yise Rahman. Ahmet yapsın, sen kontrol et. We ntuzajya ukora akazi, wowe supervise. Cihat Hey, wowe nyiri uhe yapsın, sen kontrol et. Muhagarikiye nyine, umubwira ibyo akora. Yarın bulunduğu yere götürür seni. Nutangira nukira neza tuzakujyana ibikoresho biri. Neler var onu da yere. Rero tuvidewo duherutse gufata, rega utuvidewo twagufashe uzatweditinga natwo. Tamam. Tweditingire, sibyo? Ndabyumva, nta kibazo. Sawa se. Baranza baganira mu rufendeke. Mubone ku gasura, ariko mugire sha tugire kure urwo runuza. Bazamura igitwe, bazamuye umutwe, arebye ngo yikangamo. Sabe yikanze abantu bambaze ngo abonye nde, numbaze ngo abonye nde, ninde bajya guciza karabaye. Sasa ni Noah. Noah ye namurebye aramuzi, aha ngaha baraziranye. Sabe sasa dore ngo aravuga ngo Sabe, dore ngo aramuraburiza. Rero sasa karabaye, uko yakavuze Sabe, Raneza arahindukira. Sabe ninde uyu? Nawe Rufene karahindukira, kuva ryari witwa Sabe? Uyu mukafiri muziranye he? Bose bamuhindukira. Ikibazo cyo nawe bagiye guhita bamushyira hariya tu, ikibazo cyo kamubayeho hehe, kugira ngo siko kagenze. Sabe rwose ibibazo si ibibazo, ni ibibazo gusa yikoreye hano hanze, afite ibibazo byinshi kweri. Ni nuko kagenze. Ndabakunda cyane cyane. Yari Kacisi uhigwa urimo acika, nuko kagenze. Yamaye nka denye, si uko se kagenze. Episode ziba zimena buri kanya ku giti.net. Mugire mu kanya gahita nshyiraho n'akandi. Yes, dukumbura duhure nyuma y'ebyiri. Diane yani Diane Kawakani Diane Bebe, ndabashimiye. Igisubizo ku buzima bwacu cyabonetse. Ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Ku bagabo barangiza vuba bikabije, abatagira ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, igisubizo ni kimwe, ni Ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Abagore batagira amavangingo, abatagira ubushake, abagore batarangiza, bose barakira kandi burundu mu Ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo. Tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga ku bagabo n'abagore. Hari ubuvuzi bwa aromatherapy ifasha abarwaye umutwe udakira n'indwara z'ubuhumekero. Tukagira kandi sauna na massage ifasha abarwaye imitsi na rubagimpande. Kuri wowe kandi wazonzwe na amibe, indwara z'inyama zo mu nda, mwese mutugane tubafashe. Ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame, turabafasha mugakira burundu. Tubavura kandi amarozi y'ubwoko bwose, yaba amategano, amatamikano, amahuherano n'ayandi. Ufite ikibazo cyo mu myororokere, ubuhumekero, inyama zo mu nda, imitsi, uruhu n'izindi ndwara, igisubizo ni kimwe, ni Ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Mu Ivuriro Inshuti y'Ubuzima tubavura twifashishije ibimera. Ku bari mu ntara dushobora kubagezaho imiti mu buryo bwizewe. Duhamagare kuri telefone 0788450245. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero. Waduhamagara kandi kuri 07. Egt.net, the free movie tree. Bantu mufite ibibazo bitandukanye by'ubuzima birimo uburwayi bw'inyama zo mu nda, imitsi, uruhu, indwara z'imyororokere, iz'ubuhumekero, umutwe udakira ndetse n'izindi, reka mbarangire ivuriro Ushindi Wetu. Izi ndwara zose barazigusuzuma, barangiza kandi bakanazikuvura. Bakora kandi hydrotherapy ndetse na reflexology. Muri rino vuriro kandi hari umuvuzi gakondo witwa Sunzu ry'Umutuku utanga zino serivisi zikurikira: Amibe, ifumbi, igifu gikaze, ubushake buke ku bitsina byombi, ni ukuvuga ku bageze mu gihe cyo kurushinga, igifu gikaze cyananiranye, kubura akazi kandi wujuje ibisabwa, abakobwa n'abahungu batinze gushaka nta mpamvu, kurota inzozi mbi z'urudaca, kubura urubyaro n'abagore bategerwa ku nda, amahembe, ibitega, nyabingi, uburozi bw'ubutamirano, ibitegano, ibihuherano, ibyo byose turabivura. Ivuriro Ushindi Wetu bakorera Kicukiro Sonatube, ariko n'abari mu zindi ntara z'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda bose mwabasha kubona serivisi zabo. Ku bindi bisobanuro mwabahamagara kuri 0782161030 cyangwa 0782497839.